Erega ndabizi ntabwo ujya udupfira. Ni gute tubura amafaranga? Nuko ukuntu tuba duhagaze n'abo bakobwa bafite ubushyuhe bari hanze. Ubundi se bara batatu ubundi babura ubushyuhe gute n'iri zuba riri hano hanze? Yesu we! Twarapfushije mana we. Aha. Sasa rero umupango A waranze, tujya gukora B cyangwa C. Ikimbabazi nuko twitesha agaciro kandi turenze. Nubwo ufite umutwe mubi ariko ikirenge ni kweri wallahi. Yesu we! Uru ni ukuri kw'Imana we, uramuhamije. Yesu we, nuko utazi ikiromba afite. Yesu! Abasa namwe aho ngaho muganire nabi. Mureke mbaye gahunda mugabanye umunwa. Kapo, uzi n'ikindi, uyu munwa ubona twarawutegeye ni ukuri. Ubwo naye guconga. Jama, uri serious? Baby, njye nibaza ubukiri iwacu dufite. Uzi ko twarakize ubu ngubu porotaye iwacu irangaye twibagiwe gukinga. Ni byose? Ni ukuri kw'Imana wallahi. Yes. Look at you. Ahubwo se uracyanuka mukwa. Aha. Ko wagiraga ubuzindu mu menyo. Baba, ahubwo se ko wari urwaye uruswira. Wango wese mwe mwasuraga nabi. Yesu we! Baba, nitwe twabyukanaga ubutuna nka. Emilio c'est quoi? Emilio c'est quoi? Emilio c'est quoi? Emilio c'est bazaza none dore batangiye kubyina. Nari nabivuze kibihindi birasa. Uramuduha cyangwa ntabwo umuduha? Tubaha agatebe se. Ako imbwa zigendanira intebe. Ubwo se wamunnye uzira undi? Atwifatira se ay'abandi batanga se tuyazi. Yesu! Munkirire mu miyaga abambere bayamazeho. Sindenze eshatu. Ngo eshatu? Nimba tuje eshanu twica mu ntoki. Aka kanya. Mva musa, reka twumvikane. Nshobora kumugotwa nkazabyicuza. Eshanu nazemeye. Umukomisiyoneri. Nizere ko umugabo yakubwiye byose. Yazi ko bari kuva ku mutwe kugera ku kibuno. Yesu! None se muhungu mwini wabishyuye se bahoze bambwira. Ibyo kurya ni abaturage ariko warangiza ngo ibi ni ntabwo muzagumya muri ibyo ngibyo. Anyishyure se byaye. None se sha ahangaha ni mu ijuru uje ngo tukuremere. Muze nta ndabona diri zawe ziri mu manegeka kamuyobe. Ngaruka twumvikane wa mugabo we, ejo utazampereza umukobwa kwishyura. Mbivuga niyo mpamvu nkunda kudiringa n'abagore cyane cyane babyaye kane. Yesu! Ntabwo ushobora gusanga umukobwa udafite cash man, udafite ifunguro man. None se wa mugabo we, harya ngo urashaka ko tugufasha iki kugira ngo ubashe kuba wamujyana? Inzu yanjye ntiruzura, nkeneye akabati k'700,000, nkeneye igitanda cya miliyoni, intebe zo zose nakubwira zimwe nicaramo nkamera gutya wa mugabo 500 yonyine, kandi buri kwezi mukandenzereza 100,000 byo kubetinga. Ariko muzima uzi ukuntu agatende kantwite, kandi nibagiwe ni 30,000 bya buri kwezi by'umuriro, nkazajya nikinira na game. George banata igice cya mbere. Simubibona? Simubibona? Uyu mwana se akirimo kunsuzugura. Njye nabivamo nararutwe rwanyu. Nguvuze? Ni indaya mbaya. Ni umuntu utibaza utagirana umutima wa kimuntu. Ufite amaso y'inyana n'amatama atemba amaribori. Mfite ubwoba, mfite ibitabo. Twarababaye shaweho. Bamwe ibishyimbo urabiteka washyiramo igikukuri n'ibishyi. Ukabitekanye iminsi 3 do. Mu kanya gato nakubwiye nti utamutanze ngo mukubite urushyi gutya wakarugukubita n'akazi kawe. Amapete yawe ari he? Ibyo byose ibyabuze nibyo nabakwita kwa kundi ngakubita. Ntirirwa natinze. Ugenda amahoro nshuti yanjye, ugenda amahoro y'Imana nshuti. Imana iguherekeza aho ugenda mu nzira we baba. Imana iguherekeze ugere mu rugo amahoro. Uriya ni umugore uberanye n'urwego ngezemo rwa division 20. Mbega abagore tuzaba dufite mu kinyejana cya 20. Irahagana he? Okay, turaje reka tumukugezeho. Nzanira ako kana nyine. Nzanira ako kana nyine. Sawa sawa. Mota nangahe se? Umukunzi w'ibyinyo mutwarira 5 ariko ugiye gusenga naguca makeya nka 700. None ko ugiye gusura umuntu? Ubwo ugiye gutwara inda ndagutwarira ubuntu. Nese gutwara no gusura umuntu bihuriye? Ugiye gukora iki ni kwa mutari by'ubu nuko mwabaye gusa. Kanicaye kugenda. Sasa uburyohe mwumvise muzatwara ubwo. Sheri, ugure ikibuno cy'inka ukimusubiza. Yesu! Uyu wateye igishahuro umufuka wa sima. Yesu we! Uyu wateye ivi umushakira iry'ingurube. Harya ngo wateye igishahuro. Wateye umugongo bagushakira umugongo w'ingona. Mwese muhaguruke mukangaho. Oya nibatoke nibagenda. So babe, waje se? Oh. Karibu. Indaya mbaya. Were kwa musani kwa siko cyangwa ni kwa nyoko? Shinga nkwasanga bigiye kugutanza. Kano muri ino nzu mbana n'imizimu ya sogokuru. Bose harimo abandi mbanze kunsiga. Siko rero bajya no kumpahira. Apo, ntugire ikibazo. Ninjye kizimu gikuru cyo mu muryango. Mbese sheri, ko ugize ubwoba? Uziko naha mu rugo se? Akenshi mba ndi kumwe n'abakurambere. Ahagana hese? Kurimbi. Yesu we! Ku musaraba kangahe se ko tutakuzi? Mba ndagaswe. Ntabwo uzi ko mba ku musaraba wa 666 mu gakokwe ku gahanda kamanuka. Wambaye ikariso y'ingwe koko mwagiye muri viziyo. Umukobwa nzongera gufata yambaye ikariso y'ingwe ntabwo nzamutereta, nta n'igihumbi nzamuha.